Oh. Abahungu mwe gusindamutsera aho ubukene ki ikintu umuntu aba yifitesha, uzi nawe ugeze ushaka kuba wenyine mu ikofi yo guca inzara nyine, nta kundi byagenda. Amavi ugiye guteka isigo mbona wajya gucana imbago. Ngiye guteka igikoma. Guteka igikoma, nta gikoma kukinywa cyonyine byo wagira ngo biroroshye wa mugore. Ejo nari nzi ko ndibona amafaranga nkabaza n'umugati, birangira ibyo ngiye kureba byanze burundu burundu. Ariko nanone rero, mama Fifi, sha ubukene ubona dufite, ubona byakabaye koko bikwiye kweri kweri ku bantu hano? Byagakwiye none se kubimbaza wabona igisubizo chéri? Ndakubaza rwose, ntabwo uri umugore wanjye, ntabwo dufatanyije kubaka urugo? Siko wagira ngo njye rwubatse jyenyine? Nawe umugabo mu rugo wenda waba waboneye igisubizo cy'icyo tugomba gukora. Okay. Niba ari njye bireba rero, ubwo ngomba kubikora wese gireka wawe. None? Nta kundi byagenda, ariko buriya rero mfite gahunda, urumva? Mfite gahunda y'uburyo twashakishamo tugashakamo amafaranga. Mbwira rero. Ahubwo buriya urumva, hari igitekerezo nzagize. Kihe? Gitega amatwi. Mu minsi yashize urabyibuka ko hari igihe wajya kumbwira ati: "Mugabo wanjye, muri karitsiye ibintu biba bimeze neza." Anambwiye ko ngo hari abagabo ngo basigaye ngo bareba ukuntu basigaye bakorerwa nyine, bakumva ngo bakabona ubwiza bwawe nyine, bakagusabira. Nushaka kuzagenda bakakuntwara ko bakamfatanya n'ubukene. Nurangara nyine bazantwara. Si ibyo, ndangara muri iki? Nzi yuko wumva ufite ubukene ukaba uri gushaka igisubizo. Umugore se wasanze utambona? Siko nagusanze uri kuzakora mbona byaranze. Aya, gutera imbere birashoboka, gutera imbere si gutera imbere birashoboka. Ikintu kimwe ushaka gusa, ntabwo nzi niba ibyo bimeze neza, ariko hari igitekerezo nagize. Kimeze neza ubwo ni ibikira? Tugarutse kuri biriya bintu bya bariya bagabo wambwiye, urumva? Hari igitekerezo nagize. Wibuka ko nari naguhaye n'agasoko nkakubwira ati ugomba kwitonda ukaba umugore nyine, ariko nta gitekerezo nari nagize kubera ko kubona amafaranga bigoye. Buriya ukuntu ka kantu kagarutse twakabyaza umusaruro. Gusa icyo nzi ni uko ntabwo nzi niba wabinyemerera. Ubwo ni ibiki? Ubwo ni ibiki? Ntaba ari byo nketse. Sinari wagira kwihutisha ibintu. Ubu nta nubwo urumva nicyo ngiye kukubwira, urumva? Uramutse wongeye, urumva, ukirekura, urumva nyine napanga ukuntu nagusheta nyine mu rwego rwo kubona amafaranga. Ese Oya. umuntu akenera afite itungo ariko rikamugoboka, ni buri uwanjye. Oya. Ariko amafaranga uwanjye gusa. None se nk'ubwo chéri, nk'ubwo ndamutse mbikoze bahita bantwara neza neza burundu ukanamba? Oya, wowe gahunda uko imeze igenda, ugiye kugenda ujye hanze, sinzi niba ugiye ku muhanda cyangwa ujye aho ujya hose birakureba, ariko nyine ba bantu bambwiraga basa naho bagufitiye irari, urabyumva? Reba ukuntu nyine wakwiyoroshya, banabizi nawe ujya wikomezamo ukuntu uri kubabwira nabi, wowe se nubaha nyine, ntubahe uburenganzira bwo kugira ngo mwongere mugirane ubusabane, mukominikane, mbese baguterete muri make. Sibyo se? Icyo utumva ni iki? Wowe ni ukugenda ukareka nyine ba bantu n'ubundi baguteretaga, niba bahari, niba bagihari nyine, sinzi, simbizi niba muziranye ukuntu, ukabasa n'ubaha uburenganzira nyine, bakaba bakongera bakabona. Oya, njyewe ubu ntunguye. Ubwo se koko baje bakandongora bya nyabyo, ubwo wamerewe? Bakajya bati Bakandongora nyine nk'uko uri kubivuga. Uko biri kose byiza sinakurunguye, ikibazo ntabwo ari icyo rero. Ibyo ngibyo mfite gahunda yanjye, mfite uko ngomba kubikora, mfite plan, sibyo? Hari icyo usabwa ni ukuri wowe nyemera uti gahunda igiye kuba gahunda, wongere ube sociable ukuntu nyine muganire, ubereke ko nyine nta kibazo. Ahubwo utete umureka guterete, ibindi gihe nzakimenya, si byo se? Ndabeshya? Niba ari plan duha amafaranga tukava muri ubu bukene. Wenda ntabwo tuzabuvamo, ariko tuzabona hadusunika, turenze iminsi, turenze n'amezi, si byo madamu? Kandi uzabona ko gahunda ari nziza cyane. Papa Fifi, ndabigufashamo ntayo. Cyangwa se kuri umugore we, ndanakwemera, ariko buriya oh, gahunda ni iyi, si byo se? Ntayo. When we have issue. Uretse gato nyine mvugane n'umuntu, ndaje tuvugane. Sawa. Nzi neza ntari ko wabuze se? Naburiye he siko mpari? Yewe ga yewe ga, noneho si ubwiza uhagaze. Wambonye? Arimo araguhikira harya ufite umugabo? Ariko mu rugo ntawe uhari. Eh, ntawe uriyo se? Mu rugo njyenyine. Harya usigaye uhagana he? Eh, uracyamura ubirizi? Ni Utambitse gutyo ukatabikora umuhanda kugira ngo iminota ingahe? Ni nk'itanu. Simoni yaza gusura ra. Hari ikibazo se? Ese sinubwiye ko ndi mu rugo njyenyine? Ngende nabi. Eh? Ngende nabi. Ako se wazamutaye tukibanira? Oya. Ubu ngwino tugende, n'ushaka kunsura nkubwiye ko ari ntawe uhari. Aramutse aje? Asanga wagiye. Urabibwirwa n'iki se ko wahaye? Yagiye mu kazi. Ese waje ubwo tukajyana mu rugo iwanjye? Hari iki? Oya. Tugende mu rugo. Iwanyu ni kure, ntabwo najyayo. Ushobora gutaha agasanga ntarahagera. Ubwo umugabo aramutse aje none? Ntawe uza, ntawe Wamubwira uhari, ko ndi yagiye musaza mu wawe. kazi. Se musaza adusanze turyamye wenyine? Gusa wowe nturi umuntu w'umugabo, nawe nyine ugira uko ubyitwaramo. Ubu tugiye kugenda tujye iwanyu, tugende musure. Nta ribi rwose. Sinakubwiye ko ndi mu rugo njyenyine, sinamwumvira umuhari. Nta kibazo. Ariko se ko wakomeje kunyitegereza, uranyobewe? Hega duherukana kera cyane. Ariko nawe ndabona ufite moto nziza. Se ufite ikihe kibazo? Urandeba neza tugeze mu rugo. Yega ibintu ni ibi, buriya tugende. Ko mbona utangiye kubyina mbere y'umugore ukize? Tugende. Ariko nomero uzi ko ntawe nyifite, Imana ishimwe kuri kunyereka. Uzi amahirwe urayibona, ndayibona. Ahangaha. Okay. Se moto ndayisigara? Nta kiraro, nta. Nta kintu iri bube? Nta kiraro. Kirapfuye kazi ki? Hari n'ukuntu umuntu ahita ashyiramo na tivore kugira ngo hakaba hari n'umuntu ushaka kuba Antivore se byo ni? yaguhemukira. Ni ukuyikata nyine kugira ngo amahembe ataba yagira dore. Ubu ntabwo byarenga aha ngaha ntashyizemo tivore. Ntabwo nabizi. None se mbaza, ntawe uriyo? Sinakubwiye ko ari ntawe uhari, sinabona. Okay. Sawa. Mbega umunsi muremure we! Hey, sha. Nk'iyo ubeho nkora isuzukira. Wa mugore ntabwo yakoze umutaguye na uvugusi. What? Sha, iyi ngiyi yo noneho mva ko bavuga. Abana narayicayeho nyumva ariko. Inama morotisi nazo ziracyari nzima. Ewa. Sha. Nawe wagira umugore yagira nkawe ushaka. Ubwo unyumvira. Umwangazi ni sawa cyane. Ewa. Sha. Izi yo noneho iki kigabo. Sha, ndaje nkwiye. Ndagukaraga ewana ufunyange, ariko buretse ibyo mwigize sha. Ibyo mwigize sha. Ibyo mwigize. Mama Fifi ikingura. Mama Fifi. Mama Fifi ukingura abantu mukingure gusa aho mwahera ntabwo muza. Sha mwana kingura. Mama Fifi. Sha mwana kingura. Bite byawe buri. Uri kumwe na ndagamo. Oya buretse na. Nawe. Nta munsi abantu nabibonye. Ndagwino hanga. Ngwino hanga. Kumanywa yihangu nta nisoni mu. Ariko se buretse ngo igina. Genda kuhanze ntabwo iki kibazo cyo Urafata nagize. Ahasiga ikibazo. Ubu ngubu iki ni ikibazo cyanjye. Nagize nje. Urumva? Iwanjye ko nta nisoni. Byagenze Kumanywa yihangu. Kumanywa yihangu uza kukiba. Ahubwo ni gute mvugana nawe uhanga. Icara hasi. Nta kintu nigeze Sit down. Sit down. Icara nawe ujya hasi. Ndavuze ngo hagara aho ngaho. Hagara aho ngaho. Hagara aho ngaho. Uranyumva cyangwa ntabwo? Hagara aho ngaho. Ntabwo nkine kuko ubu ibibazo bisigaye ni ibyanjye nawe. Wowe ni gute nzira mu ngo nta nisoni. Nta nisoni ufite. Njye nari ndi naje kubasura. Uza gusura abandi, wowe uza gusura Gusa abandi. kuri kunkubita. Guma aho ngaho nakugira. Nigeze kubwira ngo ariko se nkubwiye ngo iki? Ntabwo wanyumva ariko. Ntabwo wanyumva. Nkwereka ko ndakarasa. Ku manywa y'ihangu. Nta nubwo wakwihangana basi akanya ngiye. Basi Nta kintu nakugize. Hanyuma ndaga nsobanurira. Gute mu rugo rwanjye gute? Nta n'isoni ufite. Hano nari naje kubasura. Usura abandi. Mwebwe. Usura abandi. Usura nyir'urugo adahari ukaza ugasura nyir'urugo ukambara igitenge cy'umugore ukajya mu nzu ukagusanga usura abandi. Nese ko yari yambwiye ko Byemeye ngo mwarimo munca inyuma sibyo? Ntabyo twari twakoze yari yambwiye. Mwabikoze mutabikoze ibyo nta mbizi ntese. Ngo nta mugabo agira. Mbizi ntako ntabyo mwakoze ra. Yari yambwiye. Ariko sura agereye mu mahanga. Ariko sinakubwiye ngo cyangwa kuki utanyumva. Kandi mubafite ntusembure. Ntusembure. Naho mbwira rero. Ariko se ntabwo nigeze nkubwira ngo haguruke. Uranyumva neza? Cyangwa ukeneye mbishyiremo imbaraga zirenze. Nta kintu twakoze. Mpamagara ubuyobozi se. Mu rugo rwanjye ngufasha. Oya. Ubu ngubu ufite ijambo 100% risesuye. Ntabwo twakoze. Neza nk'umugabo mugenzi wawe. Mu rugo rw'undi mugabo. Nta n'isoni. Ambayo nayo ko byazakuba wa mugabo. Bimbaho ibiki? Umugabo gurunda arenze aho twatsi akikomereza. Nyine se nkurenzeho twatsi se. Nukuri kw'Imana rero ukuntu bigenza ariko nawe byazakubaho ngiriye imbabazi rwose nubwo nta kintu cyaba. Ngiriye imbabazi. Imbabazi. Ushaka imbabazi? Urabona wowe kugira imbabazi. Urabona kugira imbabazi. Nta mbabazi. Ntazo. Buri kintu cyose kigira inyuma. Uranyihindutse se. Akwihindutse mu biki? Iyo mwakoze ntimubizi. Cyo ntabwo ariwe wanzanye hano. Shira amenyo. Akwihindutse mu biki? Sheri wanjye ni umuntu. Uretse gato mbanze ndiringe. Sheri saba bijya mu ki? Ese mama. Ariko se cyangwa baburetse ntabwo ndi umva. Ndavuze ngo cha bugufi. Uraguruka Cha bugufi cyangwa tubishyiremo rubanda. Cha bugufi. Icara. Bwamugira icyo mumbwira murambwira iki? Cha bugufi. Banga nakubwiye ngo ijambo nitwe turi. Nawe ariko icara twicaranye. Apana se wewe sitwanasohokanye nuko twatembeye. Uyu nguyu we bumwihoreye. Hanyuma rero. Ko nta somo ufite. Nuko twatembeye. Umva se. Dore umugabo wambaye n'uyu. We ntaho uhuriye nawe n'undi munsi. Madare reka mbanze nkemura ibyanjye nawe urumva. Mbanze nkemura ibyanjye nawe. Ibyanjye ntabwo mbyitaye. Yenu nzani imyenda nigende. Imyenda? Ushaka kugenda se? Iyo meze imyenda nitaye. Ushaka kugenda? None se ndaguma hano. Ushaka kugenda cyane. Ko nambwiye ngo nta mugabo. Wewe buretse gatoya. Buretse gatoya. Ntega amatwi. Kuri icyo sabonaga nta mugabo ngira. Ntega amatwi nyumve neza. Nta n'isoni. Ntega amatwi nyumve neza. Ubwo wareba ukabona. Buretse gato. Buretse gato se. Wikobeka umutwe areba. Navuze ngo. Tuza papa. Wareba ukabona umugore nkanjye nta mugabo ngira. Gahunda ni iyanjye. Yaje se atazi ko ntari umugabo. Ntabwo ariwe wanzanye hano se. Waje hano. Amazi. Buretse gatoya nkwereke. Buretse gatoya nkwereke. Ntabwo nakobara gutyo gusa kameme gusa nabandi iki. Yese ndi Yesu. Never. Urazunguza umutwe mu biki? Never. Habe se. Buretse gato papa. Jyana ibintu gahoro. Urumva? Inzira yakuzanye ntugise nige nakuzanye ngeze gufata amaguru akira dore. Nta kibiki. Nabwiye ngo hano nige fata imyanzuro urayemera cyangwa se tubizamure tubigire birebire. Iye myanzuro. Urumva? Uramenye imyanzuro. We tega amatwi, tega amatwi. Nabyanga twite duhamagara rero. Urumva? Ibyo twariye n'ibyo twanyweye ntabwo twabyishyuye se ko namwe Madame, madame, nawe mbabarira, nawe mbabarira, guma aho ngaho, guma aho ngaho, nawe mbabarira. Ko muri kuzana ibyo twariye ntabwo Urumva twabyishyuye. se Ntabwo twabyishyuye. Mwabyishyura se birandeba? Tega amatwi nkuhe amabwiriza. Ntabwo nishyuye 85. Tega amatwi nawe. Urumva? Nta n'isoni. Iyo kahise. Fata iyi kayi hano. Inandika ibiki? Fata se nyine wandike nkubwiye. Iki? Fata akafatwa wiki. Fata, fata. Rero Fata wandike ibyo nkubwiye. Gira vuba kandi. Cyangwa umbwire mbishyiremo inzego. Nandika ibiki? Tega amatwi neza ubyumve ibyo ngiye kuvuga wandike. Urumva? Uranyumva neza? Mbwira. Iriya moto ntabwo ari iyawe se? Ntabwo ari iyawe. Moto. Urumva mvuga ukajunjama. Ni iyanjye, ni iy'umubosi. Ibyo biramurebye, yaba boss yaba iyawe, ibyo ntabwo mbyitayeho. Reka muhamagare. Ibyo ntabwo mbyitayeho. Andika. Reka muhamagare kuri Tega phone amatwi yanjye. wandike, ntabyo uhamagara abantu. Tega amatwi wandike ibyo nkubwira. Njyewe andika ubu. Njyewe ngurishije moto yanjye na Pierre. Byandike, gira vuba se. Akaba anyishyuye amafaranga yose twumvikanye. Ugurishije moto hejuru y'umuriro. Simuhamo amafaranga se? Baguha amafaranga. Andika ariko, andika, andika mana, andika. Ah. Andika. Amafaranga Andika. yikize. Warangije kubyandika? Umugore wari Andikaho 1.5 miliyoni hano, byandika hano byandika. Nabisinyira ibyo uvuga wigira n'ibiki. Warangije kwandika ibyo nakubwiye? Wabirangije? Ngaho sinya. Sinya hano. Sinya hano. Sinya hano yuko Nsinya ariko muri ama mafaranga. Sinya ariko banasinya vuba. Sinya hano ku izina ryawe. Sinya si byo, sinya vuba. Chéri, ntabwo nta plaque yashyizeho. Ibyo byibare man, plaque ni sinya banasinya. Unyuntuke. Mpereza nanjye sinyesha utazavuga ngo va mu nzira. Ariko uguramo Ariko n'amafaranga. nizere ko umenya ubwenge n'undi munsi Va mu nzira, utazongera. va mu nzira. Mada, genda umuzanire imyenda yambara mvira aha ngaha. Gira vuba nawe. Gira vuba.